Umva sha, umva aka kantu. Ariko se muribuka ukuntu ino filime y'umusore w'umukire yatangiye? Murabyibuka yuko ari filime yatangiye idakunzwe cyane, ariko se isaha izi ngizi ubu tuvugana bageze kuri episode ya 38, hafi episode ya 40. Ariko ni filime saha izi ngizi ikunzwe cyane. Nagira ngo nkubwire ngo simbukira kuri ino channel uri kurebaho kino kiganiro yitwa Emoke Original, ubundi ubanze kandi subscribe kugira ngo tuzajye tubasha kubana kuri uno muyoboro mugari wa YouTube channel yacu, ndetse ari nayo yanyu. Njyewe mubana kandi ubagezaho bino biganiro nkabibakusanyiriza nitwa Igisigo Legacy. Ako se sha, nawe ndagira ngo muhaye ikaze kuri ino channel yitwa Emuke Original. Wibuke gukanda subscribe kandi wibuke gusharinga ino video ndetse na like kugira ngo tuzajye tubasha kubana. Njye nk'ubusanzwe amazina yo murayibuka, ariko se murabyibuka ukuntu byatangiye ino filime y'umusore w'umukire, uburyo yari imeze? Ntabwo yari ikunzwe cyane, ariko saa izi ngizi ubu tuvugana yarangije kwigarurira imitima y'abantu bose. Murabyibuka uko byatangiye? Umusore witwa Emuka yaragambaniwe, aricwa na mukase kugira ngo aze kuba yabasha kwamburwa iriya kampani. Ariko se murabyibuka Rina nawe yaje gushimutwa, gusa nyine kubw'amahirwe aza kongera kuboneka. Murabyibuka umusore witwa Patrick, ubu we yarapfuye, ahari ubanza byararangiye kuko ntakigaragara kuri ino filime yitwa Umusore w'Umukire. Ariko se hari ikintu nibaza, nawe aricyo uri kwibaza, wibaza yuko amaherezo y'ino filime ari ayahe? Reka tubihange amaso, tubitege amaso, mbibutsa gukanda subscribe. Murabyibuka yuko uno musore w'umukire Emuke utegura zino filime ndetse akanazandika, ubu tuvugana yigeze kunigwa agambaniwe na mukase kugira ngo yamburwe kampani. Umuvandimwe wacu aricwa, ariko aza gutoragurwa na Diane. Ariko se ko byarangiye Diane akuyemo urukundo akunda Emuke ruteye ubwoba, aramukunda cyane, turi kwibaza ukuntu bizagenda. Kandi si Diane gusa, ndetse na Rina ari muri gahunda yo kuba akunda Emuke. Si Rina gusa, na wa muvandimwe uvindimwe na Diane aramukunda. Hari ikintu turi kwibaza, aricyo nawe uri kwibaza: ese buriya iyo mureba mama Diane mubona we adakunda Emuke? Mwibuke gukanda subscribe hasi aho ngaho, kandi mubyandike hasi muri comment kugira ngo tuzajye tubasha kubana mu bindi biganiro.